mbere na mbere kamaze nshimi imana kuko kuba ndi hano kuba twabonanye kuba kugeza uyu munsi meze neza n'ubuntu bw'Imana reka nshimi imana cyane kuko niyo kwicyubahiro hanyuma nkuko warubajije harashize igihe kinini kuva nagera muri Kenya ntago ndavugana cyane itangazamakuru ariko iyo opportunité mbonye reka nyishimire imana umeze neza mu buzima busanzwe buzima waramenyereye muri Kenya sava yego meze neza ari mbere byabanje kugira kongoraho gatoya cyane cyane ikirere cyaho imirire hanyuma imikorere ariko umaze kumenyera ibiro birajya mu buryo byose aha nari bwari ubwa mbere niba ntibeshye nyuma wenda yuko utangiye ino mirimo ugiye gutoza ikipe hanze y'u Rwanda nyuma y'amakipe atandukanye waciye hano mu gihugu cyacu wabonye bimeze gute experience yo gutoza mu gihugu hanze itari iwanyu ni akazi kameze gute kuko si benshi mu banyarwanda tubona bakora akazi nk'ako mukora hanze y'u Rwanda ntago ufite irebye giye maze muri carrière ni kinini objectif ya mbere yari kushaka uburyo natoza hanze kugira ngo turebe challenges ziba ziri hanze uburyo twashaka ibisubizo mu bibazo biba bihari ntago ari ibintu babyoroshye rero sikimono mu rugo ariko iyo ukorera muri izo challenge ukorera muri ibyo bibazo bikagufasha kubona ibisubizo iyo bigezeho birashimishije cyane hanyuma ikindi nuko gukorera hanze ntago byoroshye kuko abantu bo hanze baba bagushakaho umusaruro urenze w'abanyagihugu baba bavuga ati umuntu waje agomba kuduha umusaruro urenze w'abanyagihugu wo dusanzwe tubona urumva ko ni ibintu bitaba byoroshye rero ukora le maximum possible ukora d'excellence mu byo ukora byose kugira ngo ushake kubona ibyo bisubizo mu bibazo bafite hanyuma noneho wabigeraho pe bikaba ari bishimishije cyane aha gobonye bibigoye cyane ari handi ariyo yaba n'impamvu yuko tutabona benshi mu banyarwanda bajya gukora hanze cyangwa n'umuntu yakwibaza kuki bari waratinze ni byiza bimeze gute okay ni ntuza nziza ni performance cyangwa ni challenge nziza zituma ushakisha gukora dan excellence kenshi uri mu rugo ubona ko ibintu byoroshye ubona ko exigence ntago ari nyinshi nko hanze abantu bo hanze baba bexija ekipe nka FC ni ekipe ifite abafana benshi nkuko ubona nka Rayon Sport hano cyangwa APR urumva ni ekipe ifite abafana benshi cyane rero iyo utoze ekipe ifite abafana benshi ni ekipe igusaba ko ibifite ama exigence menshi ibishaka resultat icyo gihe rero nibishaka resultat bigusaba gukora cyane bitandukanye no mu rugo iyo bigusaba resultat biragusaba ko ugerageza gushaka ibyo batamenyereye ibyo badashoboye ukabibafasha kugira ngo ubone izo resultat ariko ndakubwiza ukuri ni ibintu bikomeye cyane nta nubwo byoroshye nta nubwo baguha n'umwanya na mutoya nta patience bagira icyo gihe iyo utabonye resultat barakwirukana nshaka guha urugero FC Leopard ni ekipe imaze gutunga abatoza b'abanyamahanga ngira ngo abatoza b'abanyafurika yagize ndi muri babiri ngira ngo bagize batunze umwe yari umutanzania ariko abandi bose barabazungu ariko muri abo nta numwe wamaraga amezi atatu amezi atatu yabaga ari menshi cyane urumva urebye nka tufate nk'urugero abantu abatoza bazi hano mu Rwanda nka Luc Mayo yaciye aho wareba Minets yaciye aho wareba Zapata yaciye aho watoje Stuart Hall aho bose nta n'umwe wagiye umara amezi atatu ariko iyo ubonye ishobora kurangiza sezi imwe nkafata n'indi bakakongera n'amasezerano utararangiza intoza ndakubwiza ukuri ni c'est la grâce de Dieu ni urubuntu bw'Imana n'akazi gakomeye umuntu agomba gukora il faut travailler dans l'excellence kugira ngo ushobore kugera muri kuri izo resultat kugira ngo ushimishe abantu baguhe contrat kandi hagataho nahageze isinya contrat ariko
ntuza komite ari hari irangiza ntuza imanda yayo hari indi gomba kuza urumva ça fait deux directions gomba gukora nazo zitandukanye kandi zifite philosophie zitandukanye zifite les objectifs zitandukanye zifite na support y'abantu bo hanze bashake changement itandukanye ni ya mbere ntago byoroshye rero nta nubwo na federation ntiguha n'amahirwe kuko igomba gusaba les documents ziri hejuru y'abanyakenya igomba gusaba permis de travail igomba gusaba n'amafaranga igomba kwishyura amadolari 1000 kugira ngo ushobore gukorera muri Kenya nta kintu na kimwe rero nta ntibaguha amahirwe nshobora kukubwira ko muri championnat ya Kenya abanyamahanga barimo turi babiri gusa babatoza n'umutoza wa Gor Mahia n'umutoza wa FC abandi bose ni abanyakenya urumva rero nta mayirwe baha abanyamahanga biba bikeneye ko ubwo binavuga no ku mikino barabyumva David na Castar ubanza n'imikino hari nabwo ubwo biba bitari buze kukorohera umutoza w'umunyamahanga uhanganye n'undi w'umwene gihugu ngo no kukuzamura ahubwo twatwibaza ko no mu Rwanda bitajyaga byoroha kubazikasa mu kazi kasa iyo wageze mu kazi aba ari uwundi muntu ntabwo urazamurwa muri stade oya fait par experience umuntu agenda agira maturité agenda amenya makoreramo genda menya icyo agomba gukora aho hantu ariko nta na rimwe nta na nimwe ndagira ikibazo na arbitrage na rimwe ndagira ikibazo n'ubuyobozi kuko iyo ukorera ahantu nk'aho ugomba kumenya ubwenge ugomba kumenya icyo ugomba gukora kugira ngo parce que ukomeje kugira ibintu byatuma ugirana ibibazo n'abayobozi ugirana ibibazo n'abafana n'ukuri ndashima Imana cyane kuko n'abafana ndi apresiye cyane muri yo muri ya region kandi si n'ukuri n'ubuntu bw'Imana ngo kutagira ngo wagize experience yo kureba iwacu buryo ndavuga management ya club hari na hari urabibona ngira ngo no muri iyi minsi ntibinoroshye bitewe n'ibibazo bya finance nyuma yaho wamutera nkunga agendeye club zabo ziri managed gute buryo mu buzima busanzwe no buryo ubona bwabwo cyangwa no baracyafite ibyo kwiga nkuko natwe duhora tubikangurira abacu muri management ni club ziri bien organisé ni club ziri bien organisé icyambere zifite n'ama infrastructure meza zifite abakinyi cyangwa ubuyobozi usanga bufite ukuntu buri buyobowe bitandukanye n'ibyacu ariko nabo bafite ibibazo bimwe na bimwe cyane cyane bituruka ku bafana cyangwa kubona amafaranga aturuka ku kubafana kugira ngo bafashe ama equipe yabo ntago byoroshye ikintu baturusha na amafaranga aboneka ku mantuza ku mastade amafaranga na amafaranga kenshi afasha ama club ariko sur le plan sportif ni equipe ziri organize kuko nshobora kukubwira ko urebye n'ibyo bibazo bagize by'ubukungu ariko ntibibuza ama club yabo kugira ama pre-season ashobora kuba atwara hanze ugasanga club nka FC irajya gukina Arusha ukabona club nka Bandari irajya gukina South Africa ukabona club nka Gor Mahia yakinye nk'ubu muri Trevia yakinye match ya Mikai na Simba urumva ko bahura bari sur le plan sportif agenoza ubu nibwo bagize ibibazo by'ubukungu bitangiye kubagora ku buryo bigera no kubakinyi ku buryo bigera mu buryo bw'intuza ariko ubundi iyo babaga bafite izo sponsors za ma club yabo usanga ari ibintu byiza ni ibintu bari bien organisé ntago ari na media we ni usanga iri bien organisé na bintu usanga bituma n'abantu bakoresha social media cyane ku buryo ibintu byawo byose biri kuri ntuza biri kuri za WhatsApp biri kuri Instagram biri ahantu hose ku buryo n'abafana bahuzwa cyane n'ibintu ushaka gusanga nk'abafana ba FC Leopard bashaka guhurira kuri groupe zitarenze ebyiri ariko ziriho abantu benshi cyane kandi ibitekerezo byabo bikanyuraho ku buryo bashaka kudesida ko ikintu gishobora guhinduka binyuze muri social media ni ibintu rero biri bien organisé uretse ko iyo hajemo ikibazo cy'ubukungu aho rero usanga gitangira ku hari ukuntu muri make imyumvire yabo ubona iri hejuru pe hejuru cyane ntabwo ushobora kubona ngo abantu basubitse match kubera ikipe nasiyonali ntushobora kubona ngo abantu basubitse match kubera ko mbese iyo hari calendrier zabo ziba zarasotse kare programme wa muzige muzatangira shampiyona iyindi yahigizarangirira nta kintu na kimwe kiza ngo kinyuremo kubera ngo habayeho club runaka yanze kujya gukina hano cyangwa ntibibaho ni imvura iguye hari amategeko avuga ko yabuze intuza umukina buke
urumva ntago bivuga ngo murahi hari ibintu bari structure cyane n'icyo nababwire bari structure cyane birumvikana uwo turi kuganira kubateza amatwi radio dis ni coach André Cassan Mbungo n'umutoza wa FC Leopard muri Kenya coach ugezeyo witwaye neza sezishize bitoroshye mikino imwe uratakaje indi urarebyo wende reka tunyanye nkuguma aho ngaho noneho David yakubazaga umupira noneho wabo kuko experience hano rafite ku rwego ruhagije umupira waho noneho wabonye umeze gute imikinire yabo yaba abanyakenya muri championnat yabo imikino yabo ni ufite ni igihugu cyakoronjwe n'abongereza imikino yabo rero usanga ifite tendance yo kina n'abongereza niyo urebye n'abafana benshi bafana ekipe zo mu bwongereza cyane kurenza izo muri Espagne nubwo image bagaragaza ni za abaspanyol nino za abaspanyol ni igaragaza ama image ariko rero usanga kenshi imipira yabo harimo imbaraga nyinshi cyane usanga ari imipira irimo imbaraga cyane trop physique ikindi gikurikiraho bafite abatoza beza ku buryo tactique usanga ari equipe ziri bien organisé niyo uhe na equipe ziba zituruka kure ya Nairobi ziri hirya za Kakamega cyangwa ukajya Mombasa cyangwa inuza ni equipe ziri bien organisé sur le plan tactique ikintu babura ni ibintu biri technique cyane ni ibintu biri technique kubera ko bo ntago bakina umupira mu muhanda cyane bakina cyane umupira wo mu mashuri kandi batangira gukina umupira wo mu mashuri iyo batangiye kujya muri mu myaka iri hejuru gato ugasanga amaze kugira imyaka 15-16 ugasanga aribwo atangiye gukina umupira ku ishuri ugatangiye kugaragara bagira za championnat mbese kategori zitandukanye ku buryo babana baturuka mu mashuri bashaka gukina muri za division bafite division geza kuri division ya gatandatu guturuka icyiciro cya mbere tuba cya mbere ugeza ku cya gatandatu urumva rero icyo gihe aho bana babonaho bakinira ariko ikibazo bagira ikibazo cya basics ni ukuvuga ko bafite les fondamentaux bari nk'iya cyane niyo hantu bibagora ntagara abatekinisiye cyane ariko sur l'intelligence du jeu sur ça dit ibintu biri tactique usanga bari hejuru cyane kuko abatoza nibyo bibandaho cyane kurenza ibindi hanyuma n'abasore rero sur le plan athlétique usanga bakomeye rero kubaha ibintu bya condition physique biroroha cyane hanyuma iyo rero ushoboye kuba uri trop technique urabagora iyo ushobora kumenya ko icyo kintu batagifite ukatangira kuimplanter icyo kintu cya technique kirabagora si le plan physique baba bifite si le plan tactique baba bifite rero ikintu umuntu agomba kuimplantamo cyane cyangwa gushyiramo cyane no kugerageza gushyiramo ibintu bi technique byatuma ukora difference na ma club niwe mutozo w'umunyarwanda wa mbere niba ntibeshye ushobora kuba yaratoje ikipe yo muri Kenya none imwe mu makipe birakomeye ko uvuga FC Leopard na Gor Mahia ni Lyon Sport na APR hano mu Rwanda match yayo iri mu maderby yateye ubwo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba ntago hashatse kuzamo ko kantu no kumva ko wenda abana gusuzugura cyangwa se batakumva umutoza w'umunyarwanda sako turi igihugu cy'igihanganye mu mupira w'amaguru wenda hari abakinnyi bacu b'abanyarwanda bari bavuyeyo bafite icyo bakoze bagiye banafungurira n'imiryango n'abandi bakinnyi ko kubatoza bwari ubwa mbere ntabwo ari imbogamizi ikomeye cyane cyambere intambara uhura nayo cyane cyane bareba igihugu vuyemo bakareba amateka bakavuga ati igihugu amateka bagize ni ayahe yatuma haza umunyarwanda kudutoza icyo yari ni complexe ya mbere babaje kugira hanyuma ikindi cyafashije cyane no kuba twaragize abanyarwanda nka Jacques cyangwa Kagere bagize ibihe byiza muri Gor Mahia icyo gihe rero bakagira dute gato bakavuga ati umuntu ashobora kuba ari umuhanga nk'uko abasore bashobora kuba ari abahanga ariko ntiyagera icyo nicyo ikintu babanje kureba babanje gutegereza avuga ati reka turebe umunyarwanda icyo ashobora kuba afite iwabo mu bitangazamakuru hari ba Jacob Mule ntagara abanyamakuru gusa basanzwe nabo nababaye n'abatoza bakomeye nibo bakora za critique umunsi ku munsi urumva ntabwo biba byoroshye cyane ariko nkiyagera match nkenye za mbere twatsinzwe match enye zose zikurikirana enye za mbere ariko niyo mubwira ngo ibintu byawo biri situated ntago ubuyobozi bwigize bushaka kugira icyo buhindura cyangwa inoza ariko muri media izo social media cyangwa mu media urumva aho byabaga ari induru cyangwa ntibyabura n'ubwo waka ariko ndakubwira nyuma yaho match 12 ntago twongeye kuzitsinda twakinye match 12 tutatsinda aho niyo gwatangiye kuvuga ati noneho ndabona wa muntu
wa munyarwanda ashobora kuba afite icya arusha abanyakenya afite ibyo ashobora kutugaragariza birenze bya bintu bituma no bonanyongera n'indi kontra urumva ko ni nayo n'uko byagenze aha ya birumvikana ku mutoza kasa coach seze ya mbere irarangiye turaza kugira ku kindi cyo nsinzi no kitari buze no kubahungabanya cyane kuko nabonye ari ikibazo gikomeye nyuma yuko campagne ya sport pesa nkuko David yarabivuze yarifatiye runini cyane sport muri Kenya si n'umupira w'amaguru gusa igiranye ibibazo na guverinoma igapuringa out cyangwa sikavuga ko nayo ivuyemo none no Burundi gufasha sport ikabivamo mbere yuko nda tunabigeraho ni sezo wari watangiye none ugize namahirwe yo gukora ikipe kuko wagiye muri sezo hagati kandi ikipe iri muri crise ikipe y'abafana isabarize rita kandi ugiye kureba nta n'ibintu byinshi banashyizemo sezo ya kabiri ko ari wayitangiye kugeza kuri ubu ngubu nahoze ndeba gatoya ni journée 5 byibuze mumaze gukina ku mwanya wa kabiri nyuma ya Gor Mahia ni uhagaze birumvikana ko atari bibi ku ikipe nka FC Leopards kumunare byo yarivuye ni sezo wari wifuje ubundi bingana gute cyangwa se wari ukurikije uko wari waguza abakinnyi uko wari wubatse ikipe yawe wabonaga ari sezo byibuze yakakugendekera cyangwa ni sezo wifuza ko yakugendekera gute irebye rero mu bakinnyi ntago nagerageje gushaka abakinnyi ariko kubera ko twari dufite ikibazo cy'ubukungu ugomba kubara kisadi kugira equilibre y'ubukungu n'abakinnyi ugomba gushaka abakinnyi rero nifuzaga sibona bonye ariko nagerageje kureba ubukungu bafite ngerageza kuzana abakinnyi bashobora kugendana niyo ntuza kandi bagatanga n'umusaruro umukinnyi wa mbere nazanye ni Trezor waruvuye mu Magaju abantu benshi ntago bari bamuzi ariko ugeragiye mukurikirana hanyuma za kubona ko ashaka kugira icyo yadufasha kandi mu buryo butari butahanitse cyane undi mukini ni umukini wavuye muri ekipe ya Zambia muri Zambi ariko w'umunyezamu ni umunyezamu utari ufite performance nziza ariko nahinze amateka ye muri Kenya muri Uganda urumva nawe Ochana araza hanyuma hazana Diara nawe yaramaze igihe nawe atameze neza cyane ariko araza ku buryo nabo tugitangira byaratugoye cyane kubera ko urebye na resulta twagiye tubona muri pre-season nago zari nziza ariko aho dutangire n'abantu batangiye kwiyanketa cyane muri pre-season ariko aho dutangire championnat deja muri match 5 twatsinzwe match imwe gusa twatsinzwe exactement match ya mbere ariko iyo urebye ukuntu tugenda twivura turagenda twivuriwa neza ariko ikibazo gihari rero ni cy'ubukungu rero yubona abantu bashobora kumara igihe kinini badahembwa ikipe idashaka kwiorganiza se kumanuza kuma camp ubundi bakunda gukora ama camp iyo bavoyaje championnat yaho rero abantu bajya kure na kure cyane kubera ko iyo uvuye Nairobi ukajya Kakamega ukava Nairobi ukajya tufateye ukajya Mombasa ni nantu ushaka kugenda umunsi wose kugira ngo rero uzagereyo ugomba kumara iminsi ibiri umunsi umwe mu muhanda indi minsi ibiri yo kwitegura ugakina match hagiye usanga ufite nka match ebyiri muri iyo zone ugasanga ugumyaho biba bigushaka uburyo bwinshi cyane kugira ngo ume mu mahoteli mutukomeze kwitegura abantu rero birasaba uburyo iyo rero udafite ibibazo by'ubukungu rero biragorana cyane ahubwo ubwo reka tunakigeho twakomeje kugenda tugica ku ruhande tunareba se ishobora no guhungabanya gahunda wari ufite nabonye n'amakuru ibihu watangiye gucicikana kasa ashobora kujya hariya hari n'andi makipe rero akwifuje hanze y'u Rwanda kuko rezilita wagize hariya hari icyo zagiye zigufasha ntago biri buze gukubita ikipe yawe hasi kuko yari mu makipe abiri yafashwaga bikomeye n'ino campagne ya sport pesa muri Kenya bigomba kuba kubera ko irebye kuva twarangiza match ya Chemene twakinye muri le 28 septembre kugeza ubu imyitozo bakoze batangira mu weekend dufite match muri weekend urumva deja iyo umaze hafi 2 semaines utakora imyitozo hanyuma ukakora iminsi ibiri kugira ngo ukine na usestima ntabwo biba byoroshye ariko maze ugira experience ya situation nkizi nahantu mu Rwanda agenzi nizo nsaba abaye rero nyimba nizo nagiye nkumura nazo cyane ariko bizafecta sur ya resultat kuri resultat bizafecta cyane ariko ngomba kwiadapta ngomba kureba igomba gukorwa ngomba kureba icyatuma tutatandukana nabo ariko
nibijamo kabidahindutse bidahindutse birashoboka kuko nabo bwao bashaka ku madeje y'umaze amezi atatu dahembwa birashoboka ko kandi ukabona nta handi hantu bafite resources dahari urumva ko nabo bwao bashaka gusaba gwatireka turebe uburyo twagira kuko umuntu amafaranga umuntu abahembwa ntago ari makeya ntago ari menshi cyane ariko ntago ari makeya ku buryo wakomeza kwicara uvuga ati zahemba umuntu kandi mu mezi atanu tashaka kuyabona facile So kwa cyangira ngo ku ruhande noneho rw'abanyarwanda abanyarwanda bite abasore bariyo nabavuyeyo performance ya bimeze ite cyangwa nabarahanga ha bamwe babitekereza kuko burya ni destination kuri benshi batekereza ko bajyayo abariyo byo bite cyangwa nabajyayo bategereza iki rekamere kubajyayo ntago byakora muri period ariko nibaza ko ni igihugu nibaza ko mu buryo bwa sport bafite structures nziza badashaka kwemera kubaho muri iyo ntuza muri iyo crise ya buryo yatinda nibaza ko sezikurikiyeho Kenya zaba ifite championnat nziza kurusha iyubu ariko none baba hari urebye nka soteri ariyo ritwara neza soteri ubu ni vice captain ariko kenshi dufite umu captain ukira muri ikipe nationale udakunda kwambara intuza kenshi ari responsibility zirekera abandi ariko we ni vice captain ariko uzabona soteri niwe ufite hamband ku kuboko ariyo byitwara neza amaze no gutsinda muri iyo match eshanu amaze gutsinda mu gitego undi musore wavuye mu Rwanda ni Vincent yakinye match ya mbere ariko izindi ntago ntazarakina ntago kwiadapta byaramugoye cyane we ko Sotero byaramoroye ko yarasanzwe hari ko sezishize twarakinanye phase retu yakinye na phase re muri ntuza muri Sofapaka we amenyere musanzwe muziranye na hari mbere na Vincent ndamuzi muri police namutojemo no muri Kiyovu urumva ko nawe ndamuzi ariko kubera gukinira mu matere synthetic kukina mu bwatsi ntago bitabiza vuba cyane ntago bitabiza vuba cyane ariko nibaza ko buhorobora zagenda yadapta undi musore we yadapse vuba cyane ni umusore w'umurundi nakwiye mu magaje witwa Trezor we yadapse vuba cyane ko ni mediateur defensif kandi nahantu yatsindaga ibitego byinshi yanakiniraga inyagisenyi maze gutsinda inyagisenyi urumva ko wowe nibitaka gusa urumva rero kugira mu byatsi byiza biramworohera we kurusha abandi amaze no gutsinda igitego kimwe urumva we yamaze match zose amaze ari mu bakinnyi amaze gukina match zose we na Soter ari mu bakinnyi amaze gukina match zose ikindi abandi banyarwanda baba hariya urababona si benshi basigaye ari nabakeye ni bakeye cyane ubu ntago ari benshi cyane urebye ngira ngo abenshi bagiye bavayo ubu ntago hari wende nka Emery rero yitwara neza cyane macye nk'ebyiri zambiye ntago yakinye yarafite ikibazo cy'imvune ariko kandi nabwo bagize resultats zari nziza ariko nyuma y'iyo match bagiye batsina match yose kandi Emery yitwara neza mugabo uri muri KCB ntago byoroshye cyane nawe muri iyi minsi kubera ko bahinduye umutoza bazana undi mutoza waruvuye muri Gor Mahia ariko Minderie yagize renouvelé contrat y'urumva ko bamufitiye icyizere ariko n'umukombata we agerageza kubyitwaramo neza nta kibazo apare wende y'ibi bibazo tubonye bijemo nonaha kuko ni situation igoye byo n'abanyakenya babona kigoye si no mu mupira w'amaguru no mu yindi mikino za rugby n'ahandi ni sport PC yafashaga wende umuntu abyirengagije ubona ari championnat nziza umukinnyi ushaka gutera imbere yazagatera intambwe akazamo koko ikaba yagira ikintu muzamura ubona na mbere yuko ibibazo biza urwego rwayo competition biri hejuru ugeranyije n'iyi yacu Rwanda Premier League ni ntuza nziza ni championnat nziza ikintu kigituma championnat iba nziza ni infrastructure mukorera ziba ari nziza usanga amatere bakinira ugiye Machakos ukagenda izo za Kakamega ukajya mu Myasi wajya mu Mbasa ni ntuzo ujya Gasarani cyangwa nyayo itaratangira gukoreshwa bafite ibibuga byiza cyane ikindi gikurikiraho ni uburyo buri structure mu mategeko championnat zabo ntago zihindagurika kubera ko ikipe nationale yagiyemo cyangwa intuzo haba irushanwa hinjiyemo oya ibintu byose biba biteguye ku buryo nta kintu na kimwe gishobora kuperturba championnat ikindi ubwo buryo bwari buhari rero ubwo buryo rero bwari buhari bwatumaga abantu bishimira cyane akazi bari barakora ikindi nkuko nabivuze bafite abatoza beza kandi n'abatoza kenshi usanga
ntago bakora amahugurwa menshi nkuko hano atoza abantu bagiye bagira ibibazo byo gukora amahugurwa ariko usanga bagira amahirwe yo kujya kwa assistant nka kuri kwa mashami yagiye umuntu za mu Bwongereza nabo bafite abatoza bajya mu Bwongereza akajya muri Arsenal akajya yeka agafata juste amasomo mu ma club akomeye nka yo mu Bwongereza aha kuko tugana ku musozo gahunda yawe iteye gute turakubona mu Rwanda afite match kwa gatandatu na Western Steamer gahunda yo gusubira muri Kenya gukomeza akazi kawe yabiteye gute mukanya gato ya minota itarenze 40 ngomba kuba ndi kuri aeroport urabugize ku kibuga cy'indege so kasta ndumva rero twamushimira umutoza tumushimiye cyane urumva ko gaciro yaduhaye umuntu yaseze umuryango we harava harajya ku kibuga avuye ahangaha urumva turagushimiye cyane rwose kasa muri mu cyumweru gishize nakiri inshuti yanjye yari ahangaha muri iyi nzu yitwa Simon Kakwege akaba ari umutekinisiye muri Super Sport bari baze hari ya Nairobi akaba umwe mu bisiga marange ariko we ngo ayisige wakinye na Gor Mahia niwe munsi abafite ho kuyisiga uzi byambajije jari yaraje ahangaha ndamubwira ko mperutse muri gena equipe nationale equipe nationale yagakaze gute ndamubwira itozwa nande nitozwa n'umwene igihugu ate hano mufite abatoza beza se nk'uwo twabibye nicyo yambwiye nti barahari nubwo yisumbuyeho kubera ko uyitoza ubone muri generation yo munsi ye ariko barahari dufite generation y'abatoza nka 10 bafite rwose kategori yo kurwego mpuzamahanga ambwiye ate nizere ko mutamurota ngagarukya ahangaha nti kubera iki ate yarabize ko bafite icyo byazo bibukena ati mu ntamu iheruka baratubwiye ngo ubukene dufite bushobora kuzatuma abakinnyi bagenda ariko twese twavugiye cyane mu namango yari yabafana abakinnyi bo baba bagiye ari kumutoza bemukoresha uko mushoboye nagira waje aze kubona ibyo ndagira nkubaze kuri icyo kintu uteki uretse ko ndabizi ko wemera Imana uraza kumbwira Imana ariko mbwira la philosophie yawe cyangwa se icyagufashije kwigarurira imitima y'abafana bikipe ya FC Leopards ubundi bagereranywa na Rayon Sports hano bacu mu Rwanda kubirazo kariye kipe iri populaire hano banagorana yari bagorana cyane bari demanding pe umutoza umari gihe kinini n'ameza umari gihe kinini uyameza ameza umunani yari bikanatangaza ari umutoza uvuye mu Rwanda kuko ubundi bamenyereye abanyaburayi ikintu nakubwira nkuko bivuze hari yo ubwo buntu Imana iguha no abantu ntibasobanukira ariko reka mbiguhe mu wundi buryo yego havuyeho komite ya mbere yego hazindi abafana ikintu bababwiye ngo ati byo mwakora byose mubwiyeho ariko icyo mudakora no mutoza urumva nk'ibyo ni ikintu uda umuntu ashaka gutekereza akavuga ati se mana ni igiki gitumye aba bantu bashobora ku kandi mu byukuri wari waje mu bihe bibi waje ekipe igeze habipe nta nubwo nkuko mubizi nta nubwo ndo umuntu uzavugana cyane n'itangaza makuru ushatse gushaka ko n'itangaza makuru yahariya babaze ati bavuganye na coach ntago bambona pe yego ariko mba icyubahiro cyabo nzi agaciro megi ifite mu ntuza kimwe no mu Rwanda nzi iki agaciro megi ifite muri sport nzi icyo bashobora gutuma sport izamuka cyangwa igatakaza uyu mwimerere yego mba ku gaciro ariko ndakubwiza ukuri ntago umuntu aryama yego ntago umuntu aryama no gukora no gukora pe urakora ndi genyine mu nzu amasaha 28 ni make iyo ntarimo gusenga yawe mba ndiyo ndatekereza yego iyo ntavuganye n'umuryango nakazi ntakindi rero kandi ntago ukora hari ukuntu ukora ugabwa ati giye ndashaka performance ariko ugomba gukora d'excellence ugomba gukora odera ya abantu batekereza cyane cyane ko hari competition hari competition iri hejuru cyane izo ngendo rero aho hantu rero nagira niho niho ngira ngo Imana inshigikira nkabona izo result ariko umuntu arakora pe urakora ugomba kwidokumenta ugomba gushakisha ibishoboka byose kugira ngo ubonereze binjyane rero ku kibazo kindi warumenyereye hano iwacu mu Rwanda ndetse nshatse navuga ngo mu batoza ababene igihugu coach ntakabije warugeze ku gasongero warugeze ku gasongero mu bo dufite muri generation ya elite dusigaranye ni mwebwe
ugezeyo hariya na challenges wahuyemo niki navu twavuga ko muri uyu mwakurenga umaze hariya wize iki ikintu nize kigira nuko cyane cyane mu Banyafrika yego nta patience yari yego nta patience yari ikindi no kuvuga ko le peu de moi won yego le peu de temps ubufite ugomba kwishakamo resultat icyo nicyo kintu cyambye ugomba gushakamo resultat uko byagenda kose ugomba gushakamo resultat ikindi nuko ngira ngo nigeze kubivugira kuri radio ngira ngo cyangwa televiziyo nabwiye nti ikintu ndamutse ngarutse no mu Rwanda yego ikintu abantu bagomba kumenya gukora no gukora yego no gutekereza gukora noneho tugahindura mentalite yacu yo kutamenya gufata les décisions cyangwa comportement yacu twitwaramo igihe bimeze neza cyangwa bimeze nabi ejo najyaga numva nagiye numva muvuga kuri équipe nationale muvuga ikibazo cyantu za cyasugira muri club no muri équipe nationale nta no mugomba kumufasha si lui de s'adapter muri situation yarimo ni kimwe na Jiru muri mu kipe y'abafaransa ntago akina muri club ariko muri équipe nationale arahari agomba kwiadapta muri club ntago umutoza azamubembereza ngo cyangwa ngo mwebwe mumuvugire ngo kugira ngo umutoza azamushyire no n'ugukora akore yiadapte ku mutoza yiadapte kuri situation afite mu mutoza ni igiki umutoza ashaka niba ashaka kuba muri construction akaba atazi ko atafite yo technique essence technique na kore na naje kwishaka naje kwishaka ndaguha urugero technique ushobora kudafite essence technique ariko uri ufite intelligence dans le jeu iragufasha intelligence dans le jeu c'est quoi yewe ufite ikibazo tufate nk'urugero nka Aruna na Sugira Aruna ushobora kumu umupira ari hagati y'abantu batatu yego akabona ibisubizo pe ariko Sugira ushobora kumuha umupira ari hagati y'abantu batatu ibisubizo bikabura yego noneho niba ziko adashaka kubona ibisubizo ari mu bantu nashakisha ibisubizo mu espace nashaka kumureza agaragara ahagaragara ahantu abantu batahari kuburyo abantu baza kumugeraho wa mupira niba agomba kukontrola kabiri yego aho kuri ubwo inshuro ebyiri kugira ngo umetrize ari unashaka kukoraho rimwe akawumetrize wagomba kukoraho kabiri akawumetrize rero agomba kubona espace et le temps niyo c'est l'intelligence au fait le temps et l'espace agomba kubishakisha kugira ngo ashobore kugira essence technique yego aruna ntago akeneye le temps et l'espace yego urumva rero n'abantu babiri batandukanye we nashakishe iyo note iyo adapte muri situation yarimo atsindire ape kandi ape natsindira ape nibyo bizamufasha kujya muri équipe nationale ntago ari équipe nationale zamutwara muri ape si Na mbese no wango hano hanze nibyo ndi tuvugere gisi. Sugira huri muri national ubonye consultance utaguze. Abonye consultance atazaza ariko ubwo nabandi no mu buzima bwa n'urugero gusa n'urugero. Ni buri mwiza muri équipe nationale ntibikubuza kuguba mwiza muri club. Ibyumvikana ukuntu utaba mwiza muri club. Coach njanye ku kibaza ahubwo kinakureba cyo noneho mu bakini bari wifashishije muri hariya muri Kenya wihutiye kwifashisha cyane Bakame. Birangira bidakunze habaye iki kuri Bakame okay mwiyagira mwiyagira nageze bavuye mu Mombasa yego nageze bavuye mu Mombasa batsinzwe ibitego bine ariko atari we wakinye ndicara ndamuganiriza ndamubwiye sasa umasimis udakina ariko Jones performance zawe nzi quality zawe nzi ikyo wa fasha ndavuga ngo ugomba gukina marizima ntago byagenze neza twakinye match enye simvuga ko makosa yaraye yego no ariko nkuko nabibabwiye nange ubwanjye iyo turi hanze uri umunyamahanga bagushakaho umusaruro ntago bareba pressure bari nyinshi cyane twutsindwa match enye hanyuma biba ngombwa ko mpindura shyira mu ndi musore dutsinze match ariko nibyamuje ugenda agaruka muntuza iyo rero iyo nkubwiza ukuri nange ubwanjye performance itsagaragara yego ntibazareba ngo nuko tutahembwa yego cyo giye bakwereka umuryango cyane ntago bari exigeant cyane kusubira performance ibi rero ntago byari byiza icyo giye yego ariko Bakame ntago
ntago nduta na gato ako afite ari umunyezamu yego ntago nduta ko afite ari umunyezamu mwiza kandi ko ari muri ya Kigali nubwo no kugeza ubu bitaragenda neza ariko bizagenda neza n'umunyezamu ufite experience n'umunyezamu ufite discipline ntago ari wa muntu wirebye mu miterere ntago ari wa muntu usoka cyane cyangwa ujya mu bintu bituma atabona performance ariko nibaza ko aranakora aranakora ubwo birasaba gukora nyine ni cyakindi hanzeho uko bakwihanganira iwanyu bakozerere hanzeho bibari ikindi kintu so hari ubutumwa bwinshi nagiye mbona bamwe banavuga bati nimba hari ibibazo se yakwizeye mu makipe ari nayo bagiye basita ahanga mu Rwanda bafara ntago batinza mubwo nuhari nyine nawe sinajya no kubitinda wenda ngo mvuge ino kipe cyangwa iriya hari izo nagiye mbona bagiye bandika mu butumwa ariko coach umuntu yanakubaza se haba hari ibiganiro bihari cyangwa hari contact zihari n'indi sindi kipe nta yabe hano mu Rwanda cyangwa no hanze abenshi nabo nababimbwira kubera emosiyo zabo cyangwa ibyo biko byabyifuza ariko kubayobozi nta muntu umwe turavugana biri seriye mbese ushaka kumpamagara tukaganira nko cyangwa tugahura muri stade nka kuri atureba match y'Ikipe Nationale ariko nta n'umwe urambwira ikintu kigize kandi ariko ndacyafite na contraria ngomba hari ibyo ngomba kubahiriza kugira ngo ntago navayo ko ariko hari ikintu twagiye tugarukaho imyotora na duhaye ya narenzura twihangana ndumva nta mbutiyaje hari mu Rwanda humura ni haba jamu nk'imenyere hari ya buri mu batoza tuvuga bakomeye b'abanyarwanda ariko utaratoza ikipe ebyiri zikomeza hano mu Rwanda mbere yo kujya muri Kenya twabonye urugiye gukorana n'ikipe ya Lyon Sport rase yanyu ntiyakunda ku munota wa nyuma bisa nkaho byanarangiye ese byagenze gute iki cyatunye udakora muri Lyon Sport unatubwire birashoboka yuko kasa yatoza Lyon Sport cyangwa APR habura iki kugeza kuri ubu ngo wenda ngo twe twakona muri izi kipe yego byivuze n'ukuri ntago ndatoza Lyon Sport ntago nabwo ndatoza APR ariko ma equipe ari hano akomeye urebye nka Police ntago ari equipe ntoya ariko ariko wakubwira ko izo kipe zose ko eshatu nazitoje inshuro ebyiri ngenda ngaruka National ndirombo ngenda ngaruka Kiyovu nayo itoje inshuro ebyiri ahisigaye inshuro ebyiri nantuzi kandi kubw'amahirwe nazihaye n'ibikombe ebyiri muri izo tukina na mantuza ama championnat d'Afrique icyo gihe ariko Lyon Sport byari bigiye habuze ikintu gitoya cyane kuko jyewe ibintu nkora kenshi nkunda ko tubishyira mu muco tukabistructura cyane cyane mu mategeko rero icyo gihe amategeko ntago bifuje ko bijya mu mategeko hanyuma amakipe by'ubushye cyavuga kuri kasa avuga ngo kasa n'abanyamategeko bavuga ngo kasa goye kasa n'abanyamategeko ari natemi bano hanze rega bajya bavuga ngo kasa ragoye mu mutwe utoroshye nyamara ntago ntago nta FC ntawe yitoza kuri twigana sinzi niba ruka ari muri media paraporo y'abacaha ahubwo ari mu batoza boroshye paraporo y'abacaha nabo mugana n'abagira ibekeye mu batoza boroshye ariko icyo cyo coach cyo guca mu mucyo n'amategeko cyane icyo turabizi ko ari hamutsimbararaho kimwe nuko n'abakinnyi babizi ko mu kibuga nta mikino amategeko n'amabwiriza ati mu kibuga azakubwira ati okay ugiye gusinyira kwa kasoke ufite ibiro bingana gutye ububazi icumukura uri kumwe nawe muri sezimwe icyo nacyo urabizi ko abakinnyi nabo babizi no jyewe nibaza ko urebye no muri Ikipe Nationale yego twari kumwe muri Tunisia ni jyewe twari kumwe wowe twajyanye za Maroc zana na Senegal niba ushaka kubona resultat ni yego ntabwo ushobora kubona resultat udakora ntabwo bishoboka niba zakubeshye ndakubwira nawe turi muri Kenya ikintu kimfashije ni akazi ni ugukora nicyo kimfashije wareba tufate nk'urugero nko muri Kiyovu nagize periode ntoya tufate nk'urugero ndaba urugero rw'abakinnyi ufate nk'urugero nka Fabrice Mugeni yego murebe Mugeni wo muri Kiyovu murebe na Mugeni avant et après muri Rayon Sport performance Mugeni muri ntuza atsindaga ibitego extraordinaire yatsindaga ibitego muri 40 metres yatsindaga ibitego bijyanye na Talaye kuko afite impano idasanzwe ariko nk'ubu ushaka gushakisha Talaye ukayibona hagati mu kibuga utashaka kuyibona muri finition me kugira ngo wavale l'espace ishobora gukora plus de 100 metres muri y'ikibuga yego bigusaba gukora
bigusaba kuba umubiri wawe wabikwemerera ariko niba ushaka gukinira hagati gusa kwiyorohereza iyorohereza hagati birakugora nibyo turi kumwe na Zidane muri academy Zidane azabibabwiye nabwiye ni yewe niba ushaka gukina hagati ugashaka kurangiza utantere mwiza mu inshuro eshatu muri match kuri watsinda igitego nubwo ko biragusaba kuva muri sifa de passe imwe uje mu indi box biragusaba gukora niba udashaka kubikora ubwo umuntu hagati utafite ubwo nibyo akora urunyuma neza ariko iyo urebye ubu muri mentalite yarabigumana cyane arabifite pe urunyuma nshobora kuba tufate Francis muri Kiyovu uyu rugero rwiza ni mwemere wananiye abandi ariko akaba umukinnyi ari kumwe na Kasa urebe nka Francis wo muri Kiyovu abanyakinya bambwiye gati umugabo ko twamubona agatsinda ibitego muri ekipe yawe hano akaba atabitsinda yego ariko ni travail nta kindi ni travail uri muri police tufate nka police hari ntuzacana yego ekipe ya police kwagira abakinnyi barenze batanu muri ekipe nationale harimo mwemera harimo inosa harimo Tuyisenge harimo Hegman harimo Amurane ni travail kugira ngo usubire muri ekipe nationale buri mwanya ugumeye ni travail ntago bazakubwira ngo kandi abonye ari ikintu abakinnyi bacu badakunda ni ikintu badakunda cyane ntago bazauza yes bazakutwara buhoro buhoro bakwinginge ariko ari performance utazageraho nuko ngo nabyo ndi twumva wenda sometime Kasa ni umuntu ugoye udashobota abakinnyi babivuga icyo mupfa nakase yewe uza ubaze turi hanze ni inshuti yanjye ariko rero ibyo ngibyo ni ibisanzwe ngenda byibuka bo twitaga kari babi mu barimu ubu nizo inshuti zacu cyane kuko tumaze kumenya impamvu bakagufata basimbutse ikigo ya filimi ndashaka no kuyishaka nkazasaba mwebwe dore n'abayobozi ba televiziyo ikazajya icaye igafasha abantu yari filimi narayibonye reka nyikorere rwose iyo promote ko matayo nibwo buzima abanyeshuri bamwe baba barimo wabireba none nk'umwana uri mu buzima nka buriya mu myaka 17 16 aba yumva ko ibyo ari gukora nyine gusuzugura prefe gusuzugura ni matrice akumva ko ari cyo gikomeye ariko totali aya byararangiye ubu ngubu na kimwe mu bintu ababyeyi benshi generation imaze kukuza abana kamvuge fata kuva kuri 20 kumanuka abenshi burya nabarira baganire agahinda kabo baganira agahinda kabo kubera ko kenshi benshi bahuze bashaka imibereho bibagirwa ko no kurira bigomba kugira order bigomba kumenya nina muhanurejo ntagaza amenya ko ari ikosa babananiye nibyo oya reka babananiye urebe nk'abakinye bakinye muri Coupe du Monde Mexique babasore bakinye ntuzi les académies zari zihari hari sec hari na ferwa ya ferwa kugeza uburebe mu bakini benshi nibo bahari kugeza nabanyuze muri ama academy nkabamanzi après bamanzi batufate umusore Jabel aruri muri ntuza muri uri muri police um défenseur ninde aimable awo sinije nasu zanyuze mu nyuma yego zikanyuraho zikanyura mu isonga zigasoka nibo bakini dufite ubu ariko kukwera ko bagize base de travail na bagahindura yo kukundishwa gukora bakiri bato yes byabaga biri programme ishuri restaurant kuruhuka imyitozo jarejo muri twicaranye mu mavubi jarika arimo ambwira ati muri iki kibuga kandi byari ibintu bigaragara muri iki kibuga umukino uri fite twese duhuriza kuri tiere fitness afite uyu munsi or no umuntu imijugu ya mijugujugu ishoboka coach turabizi ntago byoroha kuva muri Lyon Sport ujya muri APR cyangwa se kuva muri APR ujya muri Lyon Sport urabizi byanze bikunze imijugujugu guterwa Marigre tunge twaranice turaganira ntangazwa n'umwana ufite mentalite yiteguye gusporta ibintu byose ku myaka nk'iyi icyo ni cyambere ntangazwa n'urukundo rwe rwo gukora rumwe rwanasigara no mu kibuga abandi bagiye ariko nyine n'abandi ubundi bavuga ko talent nibyo ubu yifite cyangwa nibindi ariko tara udakoresheje nta kikumarira no mu ijambo turi kumwe na Pasteur Kasa no muri biraretse ko babandi basigiye amatarenu uwayifasha akayitaba ubu ngubu
kamubayeho niwe wahise asezererwa aragenda ubwo ngira ngo ikintu cyo kirimo nibiganiro nk'ibi dukora kugira amahirwe muri cyo twa turi kumwe n'umwarimu nk'uyu nguyu umwe mu beza dufite hano mu Rwanda kasa urumva ubwo nabandi bakinywa dukurikiranye nabandi baba byumva niwe se wambwa ni kasa ko dusanga tumuzi arimo batoza banifashije bafite ikintu bameze bariho babakungu kasa nawo barimo ntago ari bubyebera n'urugi ariko se araza gupfa umukinyi niki araza gupfa n'akazi bapfa nta kindi ntibabikunda kasa kari mukuru burya no kuna nakora nawo banza nakora na sport ari mu bagabo filimu hejuri imyaka 50 araza gupfa nawe se umukopine wawe araza gupfa se nawe iki wenda bimwe na bimwe njya mbona bivuga wa mugano subira inyuma ukareba ugasanga icyo umuntu yapfuye n'undi nakazi ubwo rongera ngo barabyumva bakinyi n'abandi turi kumwe babisaba gukora kandi kugera nka hariya anyway numva nawe na experience nahagije ubonye kuko hari giye mu Rwanda bavuga guti media yavuze ibyagize gute Kenya hari ukuntu batiye imbere cyane za Tanzania East Africa yose deja Uganda Kenya Tanzania hari ukuntu badusize no muri icyo kintu abarimo niyo experience coach reka tukwifurize reshya nihirwe mu mirimo yawe wende ikindi kintu gito yanakubaza wasanze turi muri equipe nationale ari turi mvuganira nawe irakureba uri umunyarwanda mufubi yacu bitivuye turi mu marushanwa atatu ubwo buturangaje igikombe cy'isi turaza kujya mu matsinda igikombe cy'Afrika itsinda ryacu turarizi dusigaje umukino umwe na Ethiopia kuri wa gatandatu kaba twajya muri Shan n'iyi generation amazina nko kwahozo yatubwira ni generation muzi nimwe mwaye yikujije nimwe mwayereze ejo bundi amavubura tubona guteye muri imizi amavubura mu bihe byiza abe mu bihe byiza yewe mbere na mbere nashaka kufesita umutoza umutoza mashami ari warakora akazi keza ariko ndashaka no kufesita abayobozi ba bongere kontrayi niba ina ntoya bayongere cyane kubera ko iyo ko kwihangana umutoza nibyo byatanze umusaruro abantu benshi barebye resultat twagize mbi muri ya kampanye ishize ariko bibagirwa ko implantation iyo ntuza y'umutoza n'abakinyi kugira ngo bashobore kukumvikana bashobore gukora inoza bifata igihe ariko ubu nibwo turi turabona umusaruro n'ukuri felicitation ku mutoza felicitation ku bayobozi ariko turacyafite urugendo yego ikintu kimwe nashaka kubabwira kimwe kubera ko nishimiye n'ubuyobozi bwumvise ko kugira ngo abantu bashobore kujya ma competition internationale birashaka ko tukoraza imyiteguro ihagije gukina za match amiko yego ubu barabyumvise birakorwa yego kuba dushobora kuva muri kuva hano tukajya gukina muri Congo yego ukahita ujya muri Ethiopia ibyo ni zari inzozi cyane byari inzozi ariko kuba byarabaye uno munsi kugakina na Tanzania urumva ko ari ibintu byiza ariko rero bagomba kumenya gutandukanya kwitegura yego ikintu kimwe nabonye mu kibazo cy'ejo bundi dukina na Tanzania abantu bakinye kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumweru kuwa mbere ushyizeho umukino wa ntuza football ni ntuza ni compensation ya energy yego iyo compensation ya energy utazi kuyikoresha mbese utazi kuvuga ati niba hari travail nakoze le temps de récupération yihe yatuma ngera muri maximum ya ntuza ya performance Diyo natanga abatanzania ubundi bagomba kudutsindira match. Yego. Ariko icyo nakundiye umutoza cyangwa icyo namushimiye nuko abakinyi bakinye ku cyumweru bose ntago yabakoresheje. Yego. Yarabihoreye. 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 Kubera ko yashatse bakinye ku wa gatanu n'abakinye ku wa gatandatu ariko abakinye ku cyumweru yarabihorera. Ariko bumva ko mu myiteguro ntibyamufashije. Yego. Yashobora kuba afite iminsi itatu. Ine yatuma kina na Tanzania n'iyo match iba yabaye ku wa kabiri byarashoboka. Yari kuba yayitsinda. Yego. Kandi kuyitsinda byongera iki? Byongera confiance byongera iyo ntuza. Ariko kuba tutarayitsinzwe nabwo ni byiza. Ni byiza. Ni n'umusaruro mwiza. Yego. Nicyo ni kimwe. Ikindi ni ukukomeza gukora. Yego. Ndabaha urugero. Session bafite muri équipe nationale. Yego. Ntabwo ari imwe. Nebyiri. Kubera iki muri équipe nationale bafite match muri weekend imwe bagakora deux entraînements. Hanyuma ukumva club nizishaka gukora deux entraînements pa. Bagera muri club isa ine abenshi bakaba basoje bagiye iwabo. Numvise interview umutoza wa Mukura. Aravuga ati ikintu yafashije gutsinda match nuko yakoze deux séances par jour. Yego.
ni example iri professionnel yego yewe njya numva abandi kuntu bakora bigatuma na utekereza ni igiki wakora tufate nk'urugero iyo ufite séance imwe akenshi ujya muri ujya muri mu bintu biri general ariko iyo ufite deux séances uko ujya mu bintu biri spécifique yego biyo itandukanye ushobora kuvuga uti uyu munsi wose ndakora kuri défense mu gitondo ndabikoraho nimugoro ababakini barabisubiramo bibahe mbese ugasanga umuntu yakoze ibintu biri spécifique tufate iri défensif non kumugoro akabishyira muri je iri général ugasanga biramworohera kugira ngo agenda kose babifate nabo babigisha umutoza nkanuza nka Eric yavuzeho ijambo rimwe ntimwari hagaciro repetition su ku myitozo akora agomba gukora ama repetition kugira ngo habemo iyo connection habemo iyo cohesion muri club c'est très important ko habamo deux séances kugira ngo ashobore kureyo ntuza biramworohera ariko birashaka kubona ubuyobozi bubyumva bashyiramo n'uburyo urumva ama club menshi ntago ashaka gushyira mu go buryo ntago ashaka gushyira guha ubushobozi abo batoza kugira ngo bashobore kuri ayo masiyansi n'umva neza ipi kindi kintu gikurikiraho ni patience tube patient football tafite patience muri sport wacu yaransinzi yo birakomeye sinzi ko bizapfa no koroha so ngibyo rero ngibyo kumutoza André Kasambungo twa turi kumwe muri studio zacu ndabona ibitekerezo bimwe byagiye biza nuko gushimira ibindi nuko kwifuriza ishya nihirwe muri gahunda urimo hariya hari ibindi bibazo bagiye babaza bito bito byo wende umuntu atabonera umwakereka dufite umwanya uhagije ati mu munsi uhurize cyane sinzi niba akinyibuka ariko twaramukundaga cyane akiba muri seke twe twigaga muri eto icyo gihe mu mushimire cyane ko bahungu bamunyuza imbere bazamutse ba Zidane ba Salomo ba Soteri n'abandi benshi amavubi yifashisha ubu kabisa ari mu bantu batugiriye akamaro ndi mapoto niho mbateza amatwi ntegereje amavubi yitwa Twizere Noel uyu ngo yitwa Paul Gisuza ati mwaramutse neze se kasabona ari hehe ahamahirwe oya ibi bya championnat ntayikurikirana yo ahamahirwe kwihugara championnat ndumva bigoye ati kasa ni umuhanga kandi ni imfura imana ikomeze kumushyigikira kabisa na Rayon Sport amaherezo nzika zayitoza yitwa Mutaganda Marcel Ganza ati mumbarize ukabona championnat kinyana Rwanda ndumva iki yagisubije Elize Mizera ati bonjour se ko tubona muri Leopard bigenda neza muri Police na Kiyovu ho haba harabuze iki ngira ngo nabyo yabikozeho comment kandi sinzi niba ari byabuze gahunda ndende Police yabonye nawe igikombe tubunga cyonyine rukumbi ni ariwe wagihaye babonye igikombe cy'agaciro bona cya ruswa bona cy'amahoro ntacyo ataye ahubwo kuri Kiyovu ariho tubaje ati se ko twumvaga ko ikipe igiye guhanwa ko kasatari ishyurwa yaba yarishyuwe na Kiyovu Kiyovu n'ubu ntago baranyishyura sinzi niba afite sinzi ko afite na gahunda yo kunyishyura kuko iyo urebye nta ariko icyo nzi cyo bazanyishyura tu ariko mwarumvikanye mukuntu wenda uburyo bwa payoma federasiyo yarabasabye ko banyishyura babaha iminsi 60 n'ubu yararenze ahubwo imaze kuba hafi amezi atatu none se babonye lisansi gute simbizi nayo aho sindasobanukirwa cyarero kije giturutse ku mufana giturutse ku mufana ugiye sinana bayo vuba kwishyura ngene neze ko ubwo babonye lisansi bakwishyuye kuko batubwiye ko nta kipe izabona lisansi bayo vuba kwishyura irimo umwenda umuntu wari we wese kuko kunze bakiyuvu sport nyaboneka nimwishyure kwishyuye kuko nibirenga federasiyo ubwo birajya muri konfederasiyo yose hamwe nangaye reka tureke kugira ibanga ishimwe Florian ati mwiriwe mu mumbariza fana ya makipe mu Rwanda no hanze nta mutozo ufana mutozo ufana se nanjye reka nyisubize ati nakomeza atera imbere ateza imbere u Rwanda irakoze Lambelle aha uyu nguyu kuri tuning numva gatubwira ko batamwumvishije neza ku buryo buhagije kino kiganiro ewe twagifashe cyose kuri television munaza kubona ama segment yacu amwe muri Zoom Sports saa 12 ariko kuri page yacu ya YouTube yitwa Radio TV 10 Rwanda ikiganiro cyose twageranye na Kasambungo munaza kukibonaho kuko mugenzi wacu Jimmy cyose yagifashe ati uyu mupapa ndamwubaha kandi amahoro abene nawe akunda gusenga cyane ati n'amakipe ajya yigisha na yasenge ave mu bintu bidafatika confiance nabonye niwe tubaje ngo ubundi kasasengerahe ko twumva ari umuntu ukunda gusenga nsengera mu itorero yitwa Noble Family Church nyuma ifite na ministeri yitwa Women Foundation
Women Foundation. Aha. Yitwa Yosine ati ndi umukunzi wa Gitinyiro ubwo ni APRE atariko kasa n'umutoza twemera uburyo akora amakazi ke nge mwifurije urugendo ruhire ati uyu nguyu ati mbega nta murundi akinisha mu kipe ye uyu burundi baratwumva arahari Trezor. Arahari Trezor. Ndikumana Trezor. Ndikumana Trezor. Aha uyu nguyu ati ndi Karu Martin umutoza mwiza dukunda cyane kasa mbungu ndamwemera yitwa Idrissa Bakungu. So urebye rero ubutumwa bwinshi no kwifuriza gukomeza kwitwara neza ubwo natwe reka tukwifurize. Tukwifurize kwitwara neza. Ubwo ni ibyo bibazo. Kandi ukomeza kwitwara neza icyo tugusezeranyije tuzagusura. Karibu. Yeah.